Irene, urakoze cyane natwagiye yawe. Abantu bambwiye ngo ngusuhuze. Hanyuma ratifa. Uyu munsi tugiyogana ku kintu bita koperative. Koperative ubwo n'amashyirahamwe muri rusange. Yego. Aho amakoperative ubusanzwe koperative ni ikintu cyiza cyane, ni ikintu gituma abaturage cyangwa se abanyamuryango bayo batera imbere. Yego. Niba ngo babishyize hamwe. Abizi ko abishyize hamwe nta kibananira. Ni Imana irabasanga. Ababiri bishe umwe, imigani myinshi igaragaza ko abantu bari hamwe bari ku mugambi umwe. Bari ku mugambi umwe bagera kuri byinshi. Ariko nanone bikunze kugaragara ko ari amakoperative acunzwe nabi bituma abantu bagenda batakariza icyizere koperative. Yego. Imiyoborere mibi ugasanga iratuma abaturage batishimira koperative. Cyangwa se ugasanga koperative irimo irungura gusa abayobozi cyangwa se ako gakomite ko hejuru. Urabizi ko hari n'amakoperative rwose cyangwa se amashyirahamwe rwose amatora aba ari intambara. Ugasanga abanyamuryango bo hasi nta kintu barimo barungukiramo. Ubwo twafata urugero abakunze kuvuga icyo kintu cyane n'abamotari akunze kwereka yuko koperative abamotari bivuze koperative bo bakubwira ko magingo aya mafaranga batanga muri koperative batazi umubare wayo. Ubwo ni urugero ngo hari rw'abamotari. Nigeze mbaza umumotari ni se muri koperative y'iwanyu bimeze bite? Uzi ukuntu yambwiye ati niba udashaka kurakaranya n'umumotari uwo ari we wese ntuzongere kumbwira koperative. Ubwo rero ubwo ni urugero rwa koperative nyine wumva abanyamuryango we bahora batanga umusanzu ariko magingo bakaba batakubwira ati muri koperative nahakuye iki, ahubwo bo bakagumya kugaragaza ko abo hejuru abayobozi babo aribo babikiriyemo ari babyungukiramo. Yego. Ahanini kugira ngo ubone n'uruhande rwa koperative rw'abayobozi bikenshi biba binagoye. Bakunda kugorana kubabona, ntabwo bitakoroha. Ubwo turabifatira ku nkuru y'abahinzi bibumbiye muri koperative ubumwe bugamije iterambere ikora mu gishanga cya Bishenyi mu karere ka Kamonyi, kuba ko ntacyo kuba muri koperative bimariye kuko nta nyungu barabona n'imwe ya koperative. Bintu bavuga ko perezida wabo ari we ubiri inyuma kuko yigwijeho imitungo y'abanyamuryango. Olala. Niturangiza ino nkuru turagaruka tureba ubundi koperative cyangwa se ishyirahamwe ni iki, ikora rite ryungura gute abarigana, ryungura gute, ni iki ryagombye, ni iki cyatumye umuntu ava aho ari akajya kuba muri koperative? Kuko urabona, kuko ubundi ubwabyo ni ikintu cyiza cyane, ariyo mpamvu umuntu adashobora no kwicara ngo areberere ko hari imicungire mibi y'amakoperative iri aho ngaho abireberere. Yego. Nkaho nta kintu arimo arangiza. Yego. Ubwo muraduha ibitekerezo byanyu ku 0-8-6-6-8-5-0-6 ari nako mutubwira ese mwebwe amakoperative muherereyemo ibintu bimeze bite, barabafashije cyangwa se mu hari koperative ujyamo, ni iki ubona cyane? Hari n'abavuga ati rwose muri koperative ugerageje kuvuga ushobora kubishwana n'ubuyobozi. Uyu ni umwanya wanyu rero mutubwire bimeze gute muri koperative mugiye muherereyemo. Kadukurikire rero inkuru turagaruka mu kanya. Icyo gihe cyose twamaze bagukataga ibiro 8 bakagukata ku kiro kimwe, igiceri cya 20 ku kiro. Ayo mafaranga yose ntiho tubaza ngo yagiye he? Tuvuganishe kuko hano dufitemo akarengane gakomeye cyane. N'ubu ngubu nakishingana ku uyu murima cyangwa se naho ngenda, kuba uko nzi ko wenda niba hari igihe byanaza kugiraho ingaruka mbi, kuba uko navuganye n'umunyamakuru. Ariko sinabura kuvuga kuko na meya ubwo yaravuze ati mujye muvuga ibibazo byanyu mutabeshye, tuzatubikemura. Ni abahinzi bibumbiye muri koperative ubumwe bugamije iterambere ikorera ibikorwa by'ubuhinzi mu gishanga cya Bishenyi ho mu karere ka Kamonyi, bavuga ko bafite ibibazo bitandukanye muri koperative yabo, ibintu bituma bavuga ko kuva aho bayitangiriyemo nta terambere na rito bayibonamo. Nk'ubu reba n'umurima umwe mfite, uwo murima rero bankaseho 87,000 kuri koperative. Mbese ni ibintu ugira ngo ni agahimana. Hari ukuntu ujya kwaka inguzanyo kuri banki kugira ngo akwemerere ngo ngiye kugusaba kuguha amafaranga, bisaba ko wowe ubwe umuhereza amafaranga, kandi muri uko kwaka amafaranga yibagiza ko hari ahantu koperative yemeza ko niba hari ibintu akoreye umunyamuryango koperative umuhereza insimbura mubyizi, ariko ararengana we akakwa kandi
twagiye kwaka inguzanyo turi abantu 108 aratubwira ngo buri muntu agomba kwishyura amafaranga 1000 iyo amafaranga 1000 twaratanze twese kuri banki he dore umugabo ntanga umugabo bita muhizi uhinga mu kibaya ahantu bita mu mugera niwe wakiraga amafaranga ikibazo dufite muri muri cooperative nta ruvugiro tugira nimba uri umuhinzi ibyawe bigenda ureba cooperative ni yacu ariko nk'ubu ngubu nakubwira ngo ibyemezo bafata nta munyamuryango ubu bigaragaramo nimba bavuze ngo tujye kubaka iriya stock n'ugira urwa hafi ngo haye nibaze ngo tujye kubaka iriya stock umunyamuryango ntayemenya azabona amubwira ngo turagukata amafaranga ya naye twapimaga ibigori umufuka bagakata ibiro 8 barangiza bakakubwira ngo nta mufuka ugira ibiro 110 ariko imwaka twabonye ibiro 130 ibiro 140 kubera rumbuka ubu no kuvanga ibyiza turi kubona ni bya rumbuka cooperative yo nta kimwe tumariye aba bahinzi benshi uganiriye nabo bashinze umuyobozi w'iyi cooperative bwana Nshimiyimana Claude kwigwizaho imitungo abinyujije mu kubambura imirima yabo akaba ari uyihinga ndetse bagacibwa n'amafaranga baba batasobanurira icyo agiye gukora harimo no gusezerera abanyamuryango ku nyungu ze bwite atagishije inama abanyamuryango ubundi nari mfite mu imirima myinshi icyo gihe nsagurira na banki nkagenda nkabitsamo ariko kubera ko ubuyobozi nk'ubu nari mfite n'umurima perezida arawunyambura ubwo nsigarana umurima umwe wonyine perezida ni uwuhinga turahura nkamubwira ngo ubu ngubu iyo mpinga karima kamwe nkasura nk'ufite imirima itanu cyangwa itandatu ubu ngubu nzahora ku murimo umwe rumbuka yo yaravuze ngo twebwe abahinzi turababariye noneho hari abakayakuraho hangari ba perezida se urebye perezida nawe ntabwo yitwara neza nge perezida yagiye mbogamira cyane ku buryo urenze nabwo ninyakuwa perezida kuruzi mfite abana bameze nabi ukabureba narakuyemo kumuvuga ngakora kandi ukabuze ko mfite umusaruro ubu ndabaho gute n'abana banjye barware bwaki gupimisha ndanabarisha ngiye kumva ku mafaranga yanjye agomba kujya kuri konti ngo yakore 60,000 kandi ibigori bisanzwe mu 100% by'ukuri byari bifite amafaranga 25,000 urumva ko yabaje kuba perezida wanjye umuntu nyewe ari ukwiye kundengera ahubwo akaba ari we wakumva ko umusaruro nabonye ari we wawotse ni ikibazo bazamura kuba ari we kari perezida kandi kuko yari nabinyeretse ubwo nkimara kugera kuri banki yampamagaye barambwira ati rero Vedasti ntabwo perezida wawe yemera gusiba atari kubona umupfuki ni ukuri ntabyo nzi ko ari umuyobozi wanjye singurizwa ntashobora guhura nanjye ngo mbwire ngo waramutse ahubwo n'abantu akaba ko nari umunyamuryango ndagira rwose mu dukora ubuvugizi ku murongo wa telefone tuvugana na Nshimiyimana Claude yadutangarije ko ikibazo cya hangari aba baturage baciribwa amafaranga ayo baciwe yari ayo kunganira inkunga bahawe abagicibwa andi mafaranga ya hangari perezida akaba yabihakanye naho ku kibazo cy'abamburwa imirima yabo akaba yagize ati icyo cyo ni hoya hari amafaranga twita ay'ubwisanzure bwa hangari ubwisanzure bwa hangari umuntu yishyura bitewe n'umusaruro yanditsemo akishyura ifaranga rimwe ku kiro ubwo hangari buri mwaka irisazurwa ubwo andi mafaranga ya hangari wenda twavuga dushaka kubaka hangari ebyiri fashe ayo mafaranga rero yagabanya n'abanyamuryango cooperative ifite umunyamuryango akabona iyo atanga ngo nuko uwo munyamuryango agomba gutanga 20,000 ibyo twabyemeranyijweho nuba hari kuvuga icya hangari wenda umbwiye ku cya hangari ko gukata cya hangari nuko nabisobanura nubwo busobanuro mfite nta bundi ayo mafaranga ntayo nzi kereka ubwo ngo niba yasobanura sinzi uwo yakubwiye uko yakubwiye ariko makumyabiri ntayo uwo murima arawamburwa ugahabwa undi nanone ushobora kuwubyaza umusaruro kuko niyo gahunda niyo mategeko ubajije niyo gahunda ya leta iriho ya bo bavuga ko uyibambura akaba ari wowe uyihinga icyo rero ibyo se icyo sinzi icyo naguhakanira kuvuga ngo ni hoya umuyobozi wungirije w'akarere ka Kamonyi ushinzwe imibereho myiza n'iterambere ry'ubukungu bwana Tuyizere Tade yadutangarije ko iki kibazo batari bakizi ko ariko bagiye kugikurikirana akaba yasabye abaturage kujya bahita bamenyesha inzego z'ubuyobozi zibegereye mu gihe bagize ikibazo kuko ngo babereyeho kubafasha
Ku kibazo cy'amafaranga yahangara aba baturage bagikomeza gutanga, Perezida akaba yatangaje ko buri munyamuryango atanga amafaranga akurikije umusaruro yejeje, aho yishyura ifaranga rimwe ku kiro. Gusa nk'uko yabigarutse avuga ko buri muhinzi yaciwe 2020 kugira ngo yishyurwe uruhare rwa koperative rwasaga miliyoni 10, koperative yasabwaga kugira ngo yunganire inkunga bari bahawe na PASPU ubwo bubakirwaga no hangari. Wakibaza ayo mafaranga bagitanga y'ubwisanzure bwa hangari ari ay'ubwisanzure bw'iki? Imarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Arakoze cyane Imarushimwe ati icyo cyo ni oya. Arumvise avuga ati icyo cyo ni. Ati icyo cyo ni oya. Arabajije ngo amafaranga ngo nayi iki? Ayo bafata buri gihe ati icyo cyo ni oya. Icyo cyo ni oya. Ah tumushimire rero Kevin, mukanya tuzaza kumuhamagara atubwire kuri byinshi birambuye. Hanyuma rero ishyirahamwe ubundi ni iki cyaze koperative? Yego. Ishyirahamwe ni itsinda ry'abantu rishingiye ku masezerano abanyamuryango bagirana, biyemeza guhuriza hamwe kandi mu buryo buhoraho ingufu zabo z'umubiri, iz'ubwenge, iz'umutungo bagamije intego bahuriyeho. Yego. Rekumva? Nabyumva. Ibyo bisobanuro rero nibyo bishingirwaho mu kugaragaza ibiranga ishyirahamwe ibikaritandukanya n'andi matsinda y'abantu. Ishyirahamwe rishyirwaho ku bwumvikane. Ishyirwaho ku bwumvikane bw'abantu benshi nta gahato, nibura batatu, nta mubare ntarengwa wabo uteganyijwe. Kibuze guhera kuri batatu babakora ishyirahamwe. Ubwo bwumvikane rero nibwo butuma ishyirahamwe rigira ububasha bwo kwihagararira imbere y'amategeko iyo byamenyeshejwe kandi bikemerwa n'ubuyobozi. Ishyirahamwe rirangwa n'uburambe, nubwo ryabaho igihe gito bitewe n'intego bwite yaryo. Ishyirahamwe ryifitemo uburambe, ubuzima bwite, rikaba ari umuryango uhuza abantu. Ibi bikaritandukanya n'igiterane cy'abantu, inama cyangwa se igikorwa gihuza abantu by'akanya gato. Yego. Urumva? Kaba niyo ryari rimaze igihe gitoya. Ishyirahamwe riba ryemewe n'ubutegetsi, ni ukuvuga ko ritazwi gusa n'umuyobozi, ahubwo rikaba rinazwi n'umubare munini w'abantu n'imiryango bashobora kugirana amasezerano. Yego. Ishyirahamwe kandi rigira icyo rigamije, intego. Yego. Hakubiyemo ibyifuzo rero n'inyungu z'abanyamuryango bitabujije ko n'inyungu rusange z'abaturage zitabwaho. Ishyirahamwe riba rifite igikorwa cyangwa se ibikorwa byinshi byemejwe kandi byateganyijwe by'igenamigambi y'umwaka umwe cyangwa myinshi. Ishyirahamwe rigira icyicaro ahantu hazwi naho ribarizwa. Abanyamuryango nibo bashyiraho amategeko agenga ibikorwa bahuriyeho. Amategeko rusange n'amategeko ngengamikorere. Ishyirahamwe abayobozi bahagararira abanyamuryango kandi bagahuza ibikorwa byaryo. Yego. Arandagira ngo abantu banze bumve ko ishyirahamwe ntabwo ari umuntu umwe cyangwa se ntabwo ishyirahamwe ari babandi bariyoboye. N'abanyamuryango n'abayoboye bose nyine, abo bantu bose nibo bagize ishyirahamwe. Kuko habayeho abayobora ishyirahamwe hatari abanyamuryango, ishyirahamwe ntabwo riba ryuzuye. Habayeho abo banyamuryango n'abayobora ishyirahamwe hatariho intego bagenderaho, ntabwo ishyirahamwe riba ryuzuye. Hatabayeho kuvuga uti ni ukwiteza imbere cyangwa dukora ikintu iki n'iki. Hari amashyirahamwe akora ibintu byinshi cyane, ugiye muri RCA baguha nk'amashyirahamwe nk'3000. Ay'ubuhinzi n'ubworozi, ay'abamotari, ay'abanyonzi, ay'abaduzi, ay'abacuruzi, abantu benshi bagiye muri koperative. Koperative rero ziza zaje zishaka guhuriza abantu hamwe kugira ngo biteze imbere. Ariko biranagaragara koperative rwose zateye imbere, yaba kuri buri muntu rwose, kubanyamuryango, kubahindurira imyumvire, kubahugura. Ibi bintu nigeze mbibonana, nigeze kujya Rwamagana mu myaka 3 ishize, nsanga koperative bagize gutya avuga bati nta kurara kuri nyina, kurara ku byatsi. Koperative yavuga ati tuzunguza amafaranga uvaramo matera, tuvuze buri muntu matera, gutyo abantu bakagenda batera imbere, kubongera bakagura agahene, ukavuga uti urabura ifumbire akarima k'igikoni, tugura uduhene. Bari bakeya ntibageraga mu ijana, ariko ibintu bakoze mu gihe cy'umwaka abantu bagenda batera imbere. Ariyo mpamvu rero yibonye hari nk'ishyirahamwe harimo abarira bavuga ati cyangwa se ukabona hari umuntu umwe cyangwa se itsinda runaka muri koperative ari ryo ribyungukiramo cyangwa se ribayeho neza mu gihe abandi barimo baravunika, usanga ari nabo bari gutanga umusoro hariya hasi, abandi barahunga barimo aba barahinga umurimo ukagera ugasanga wa hanyuma uranyemera nitabona umuntu yahereye kare ampamagara kuva n'inkuru irimo ubundi numve icyo ambwira. Allo BTN, bravo neza. Yego rwose. Urinde uherereye he? Banyita Tumajimana Patrick, ni wanyine mu Murenge wa Nyamirambo.
Yego Patrick. Kibazo kiga tugira ngo abamotari ndende mu motari. Yego. Yego. Afite umugabane shingiro. Ufite umugabane shingiro arangiza kuvuga ngo bakwirukanye mu motari. Barawo gusubiza se? Ntabwo bagusubiza. Ufite umugabane twirukanye kandi turi umwe w'abanyamuryango benshi cyane ngo baratwirukanye. Ubu ntabwo ntabwo ukiri umotari se? Ntabwo. Arasize ntabwo wapa agaciro. Okay. Ubwo mpaye nka tata. Bibintu se. Turatira ngo tubaze icyo bashingiraho. Yego. Yeso atiye mu twere cyo bashingira aho bavuga ngo birukane umuntu mu mugabane w'abarangi. Mhm. Ni kuvuga ngo eh urakoze cyane. Yes. Ikibazo kinini cy'ingicyo. Ni kuvuga ngo iyo uri umunyamuryango ubufite mu mugabane shingiro tubizi no muri za sako no mu bindi no mu yandi makoperative agiye atandukanye. Uri umunyamigabane. Uri umunyamigabane. Ni kuvuga ngo iyo bakwirukanye cyangwa se ushaze kugenda bagusubiza umugabane wawe watanze kandi iriya migabane bitewe na koperative hari igenda yiyongera. Ubundi umugabane ntago wagombye bitewe n'ibikorwa amafaranga yaba yaragiyemo ntago wagombye kuguma hamwe. Yego. Agombye kuba hari abyazwe gusa. Iyo rero bakwirukanye gutyo ntuhabwe umugabane shingiro wawe ntago nago ubukora. Uraza kongera kareba none ntuzamutariyo ivuga iki? Yego. Hanyuma amashyirahamwe ashingwa biturutse ku bushake bw'abanyamuryango bikubitiro kandi agakurikiza ihame ry'uburenganzira bwo kwinjiramo nta nkomyi. Uko kwibwiriza gutuma amashyirahamwe rero agira ubwigenge n'ubwisanzure bw'ibikorwa imbere y'inzego z'ubutegetsi kandi ikabera inkingi iterambere rya cete civile amashyirahamwe irasabwa kugira uruhare rwo urumva aho ngaho wumva ko ka yego gukora imirimo iteza imbere abanyamuryango n'abatuye mu gace akoreraho ndubango arabanza akagira uruhare mu guteza imbere abanyamuryango ntabwo birangira aho ngaho anateza imbere abanyamuryango agace ishyirahamwe rikoreramo yego tuvuga urugero koperative iraje etereka dufata icyuma dushyireho icyuma gisya ifu myumbati n'amasaka ubwo mbivugiye mu runana ukuriye abantu bakurikira runana barabizi koperative y'abagore ko ifite icyuma gisya gikoraho karemera ubwo nta bakurikira runana murabizi ajyaga bazonga ubwo rero kiriya cyuma giteza iriya koperative hari ikimara y'abanyamuryango ariko nanone hari ikimara y'agacirimo kuko yahakubita icyuma gisya abaturage bo kugira ngo bajye gusheshe ifukure bafashesha hafi aho ngaho yinjira muri koperative bikagenda neza cyane guharanira rero inyungu z'abanyamuryango no kubahagararira guharanira inyungu z'abanyamuryango no kubahagararira yego kwigisha rubanda no kugeza ubumenyi ku bandi bagira uruhare mu kwigisha yego ngo ba hari umuturage uzamo hariya atazi impamvu zo kuzigama atazi impamvu ya mitiwere atazi impamvu yo kujyana umwana ku ishuri atazi twagiye kutubona koperative zigira uruhare mu kwigisha mu buryo bugiye butandukanye hari ukwigisha bakagira nk'abantu bakajya kwigisha bati twe dukora ibintu mu buryo bumeze gutya ati gutya tukigira bakigisha abantu uburyo bahingamo igihingwa runaka uburyo bashobora ibintu nk'ibyo byinshi cyane hanyuma harimo gushimangira ubasha bushingiye kuri demokarasi icitse iranga buri shyirahamwe kuvugana n'abanyamuryango bishyirahamwe no guhagararira inyungu rusange yego ubwo ibyo ni ibintu bigaragaza hano bigaragaza ko koperative ni y'abanyamuryango abanyamuryango bose kandi bose bagomba kwiteza imbere hano rero twibazaga tuti kuki imiyoborere mibi ikomeje gutuma abaturage batagirira icyizere amakoperative mu gihe ubusanzwe koperative ari ikintu cyiza koperative ubundi yakabaye ari nk'ihumure ku muntu uri muri koperative iyi koperative yagiye ivana mu bwigunge abantu benshi cyane yego koperative uri gukora n'abandi koperative yagiye ituma abantu babasha kongera kwisanga muri sosiyete nyuma y'ibibazo byinshi byagiye igihugu cyagiye kinyuramo ibyo byose urumva nta kamaro ka koperative nta mpamvu rero ko umuntu ko ari muri koperative bigenda rero bikaba umutwaro abari abaturage ngira ngo wabumvise bariya bo rero nta n'ubwo bafite ahubwo unyemere watubariza ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian ibitereye kiriya kibazo nk'umuntu wanagiye kuri tere kanove nimba kuko ibintu biba bimeze kuko abantu benshi mu minsi iri imbere koperative bazagira gute bazazivamo bazaza hari nk'abantu baba baranazivuyemo ubusanga yarazivuye hari n'abantu badashaka no kuzuka n'abandi babavuga ava mu ishyirahamwe ugasanga nk'umuntu ayoboye amashyirahamwe nk'atanu
bitewe nuko azi inyungu zibibanga yego afite usanga ayoboye inyungu zirimo mu bijyanye n'uburiganya kavuga ati ariko ahangaha usanga bana yigize gashyira hamwe kevika je barakuba ari buri tele buri kintu gitondo okay waramutse Kevin ni Latifa na Karera muri BTN Morning Live ubu turi kumwe mu kiganiro twari turimo turareba uramutse neza cyane ibintu ni na mahoro witeguye gucakaza akazi kuri uyu munsi wo kwa mbere mu buryo bwimbitse hanyuma twaganaga ku bijyanye n'uburyo abantu bakomeje kubera imicungire y'abantu bakomeje gutakariza icyizere amakoperative ubwo tubigendeye ku nkuru wakoze ya koperative ubumwe bugamije iterambere ikora mu gishanga cya Bishenyi mu karere ka Kamonyi abavuga ko kuba muri koperative ntacyo bimariye kandi mu by'ukuri tuzi akamaro ka koperative ubundi imiterakira kibazo nk'umuntu wari uhibereye iteye ite nandi kukubwira ati turi kuganira ku bijyanye n'ibibazo by'amakoperative cyangwa se imicungire y'amakoperative ituma abanyamuryango bazitakariza icyizere tukabigendera ku nkuru wakoze kuri koperative ubumwe bugamije iterambere ikora mu gishanga cya Bishenyi ubundi kiriya kibazo giteye gite muri make nkawe nsa nk'utubwira ukuntu imeze n'uburyo wahavuye hari ibyo umuyobozi yakubwiye ariko nawe hari ibyo wiboneye bishobora kuba ibyo yakubwiye bishobora no kuba atari nabyo ya ibyo niboneye na nabatumiye mu kigo cy'umwe turangije kuwa kane nagezeyo nsanga abaturage hari abari mu murima bari guhinga hari abo twaganiriye harimo nk'umusaza umwe waganirije ambwira ati uyu murima ubona n'umwe ufite ubundi nari nsanzwe ufite imirima igeza kuri itandatu yego arambwira ati iyo mirima yose narayambuye kandi nyamburwa na perezida arambwira ati n'ubu ngubu tuvugana niwe uri kwirinda ngira ngo niba nibuka neza yitwa Nshimiyimana Claude yitwa Claude ati ubu ngubu niwe uri kwirinda iyo mpfuye nawe namubaza abwira yuko ntacyo mfite cyo kuvugana nawe ngira ngo wumvise ko umusaza hari aho yatoje avuga ati biba bimeze nk'agahima yego aravuga ati n'uyu nguyu umwe mpinga naramubaje mwese muti uyu murimo umuhinga nibura ubona hari icyo ugufasha arambwira ati none murimo mpinga umusaruro nejeje banciye amafaranga ibihumbi 82 umusaruro nejeje muri kano karima kamubona yego nageze no kuri a ndabona ayo mafaranga nibura uwe hanani wejeje hari abakubwiye arambwira ati duce nka saa kubiri ko nakoreye bivuze ko nubwo yahinga umusaruro mwinshi cyangwa se inyungu nyinshi ijya kuri uwo muyobozi ndetse n'itsinda bafatanyije mu kuyobora iyo koperative kuko ngira ngo mwabo ni muri benshi twaganiriye baravuze ibyemezo bifatwa imyanzuro ifatwa kuri koperative twari tuba twayigizemo nk'abanyamuryango ntabyo tuba tuzi kuko bati hari abo yirukana akabakura muri koperative natwe abanyamuryango tutabizi tukumva ngo uyu munyamuryango yatohoye muri koperative ari muri twite muri make bakavuga bati nubwo twitwa ko turi muri koperative tubona nta musaruro bitugirira hari ikindi babwiye ko kijyanye n'uburyo noneho abaca amafaranga urabizi ko muri koperative muri abanyamuryango kuriya iyo perezida hari igikorwa agiyemo gifite inyungu rusange koperative yego hari amafaranga bakura muri kese hariya yamugeneye hari n'umuturage wavuze ati perezida wacu ishyaka yacu muri ubu buryo ejo ni umusaruro abizi ko bagira uburyo bawugurisha bakawubika bakazashakira isoko rimwe yego
Yego. Perezida wewe iyo munya ukeneye amafaranga. Mhm. Aramukira ati ndaguye icyo kumafaranga 300. Mhm. Hanyuma yewe twishure. Niba ibiriza nandi kwishure. Mhm. Kuri 300. Mhm. Hayi. Akabaye amukubiza. Mhm. Ibatekereza ko cyakiro niba ko isoko ku mafaranga 300. Mhm. Ishobora kuzamwishura kuri ya 300. Agasagura 300 nawe akaba yayikenuza akagira igikorwa runaka arekura. Muri make ni ibyo ngibyo aho bavuga bati twaragerageje twaraguze nshinga amafaranga yarangangira ngo niba mwabyumvishije. Yego. Yarambwiye ati twabaciye amafaranga 20 yo kugura yo gukora hangari. Mhm. Aya mafaranga ni yunganiraga ayo bari bahawe n'umushinga pasi kugukorana na Minagri. Mhm. Kuva utegetse. Okay, urakoze cyane ubwo kugumya gutukurikirana icyo kibazo abaturage ni mu gihe cyazanakemuka bakamenya ko ibintu byagiye mu buryo cyane rwose n'icyo bigiye kubera. Tugushimire rero Kevin cyane. Okay, rero ubusesenguzi urumva ko koperative yayigiye byinshi nuko mura n'iminota nayo itangira kwigira uko ntazi ngira ngo sinzi niba hari ubutumwa ufite. Ubutumwa buhari uyati ko makoperative y'abamotari nishake kubivuga ati muzabe nimwirwe mubivuga ahubwo mwebwe muzagende kamunyi kuri tere ati wakumirwa kuwo bita ati ndayishimiye cyangwa se kontano munyensanga ati mwakumirwa ati izi koperative zizagere gute zizahagarare kubera ko nta kintu zifasha abaturage. BTN allo. Hello. Hello. Mota. Yo. Uragarutse. Eh. Eh, utiki. Utari banza aramwambuye ijambo. Allo, turakumva. Turakumva. Yego. Eh, turimo turasoza. Ugarukanye iki Mota? Aho. Kwebe na uburenganzira tujya tugira ku mafaranga yacu. Hanyuma? Kwebe na tujya tugira uburenganzira ku mafaranga yacu. Mm. None rero, kwebe tutanga ubu ntabwo ari Mota? Yego. Urahari, nyarutsa kubitubambura. Ubu urabona dutanga 5,000 ariko nta ruhare tubigira. Mm. Rero tujya mu dukora ubuvugizi mu tubarize 5,000 dutanga umwaka ugashira korona yadufata baduhaye n'akawunga ubona rimeze. Ni ikibazo. Rero tukagira ngo tubanze turebe n'aho twebwe twabariza. Mhm. Hanyuma ikibazo cyawe nta kuntu wacyandika mu butumwa. Mu butumwa? Kuri iyi nimero ukacyandika. Uko giteye naho muherereye uburyo giteye cyacha tuwe
arabagize neza cyane arabadufashije cyane kugira ngo dukore icyo bita forward yego katumushimire rero motari mushiki cyoherereye inyamirambo afite ibibazo byinshi muri cooperative ati baramwirukanye ariko none umugabo nishingiye cyane muri cooperative arakoze amafuta ariko nanone arabeshye tuzabimenya hanyuma ratifa tugeze ku musozo w'ikigano cyacu amasaha twari twageneye naya ngaya nubwo hari byinshi twagombye kuba tukiganira cyane ariko ubwo ibibazo nk'ibi n'ubundi hani igihe biba ngombwa ko tugaruka ku ngingo nk'iyi tukongera tukayigaruka none motari bo ntabwo tuzabatererana ko n'abantu bacu bakadasohoka ariko kandi nanone arabatarakoze amakosa nk'uko wabivugaga kandi rero ducumikira ngaha insanganyamatsiko ndetse n'igice cya kabiri cya morning live igiye gukurikiraho rero ni ikiganiro nagiranye na Jean Marie Vianney kubijyanye n'abakozi ndetse n'abakoresha nk'uko bisanzwe iteka baratubwira byinshi bitandukanye ibireba umukozi ndetse n'ibireba umukoresha twebwe rero morning live iraba isubikiye ahangaha igice kijyanye na topic ariko morning live isanzwe irakomeza.